Umutima wawe urahangayitse, ndetse ntabwo ubyumva, ntabwo wumva ukuntu hatakiba abantu bo kwizerwa, icyizere, nta muntu wo kwizerwa ukiriho. Yego, na Bibiliya ivuga ngo uwizera umwana w'umuntu avumwe, ariko hari abantu baba ari abo kwizerwa, kuko tudafite abantu twizera ntabwo nzi uburyo twajya dukora ubuzima, kubera ko kugira ngo tugere hariya tuba dukeneye abantu batandukanye. Ariko iyo uvuze ngo nta bantu bakibaho bo kwizerwa, ngira ngo ubwo nawe uba wishyizemo, ubwo bivuga ngo nawe ntabwo uba uri umuntu wo kwizerwa. Ariko urubanjije kubona ko wowe uri uwo kwizerwa, kuba waba uriho cyaba ari ikimenyetso kikwereka ko hari n'abandi bantu bariho bo kwizerwa. Ikibazo rero ntabwo ibyo wibwira si cyo gisobanuro cy'ukuri, kuko hari abantu bafite abizerwa mu buzima bwabo. Ahubwo wakibajije uti kuki njye ntafite abantu nakwizera? Ikibazo ni ikihe? Reka ngusobanurire. Mu buzima bwawe wagiye ukora amakosa atandukanye, uhitamo abantu ubana nabo, ariko abantu bari wrong, batari bo, navuga ngo bapfuye cyangwa se batari nyine abo kwizerwa. Wowe ubahereza icyizere, barangije baragutenguha, bituma ugira ute? Utakaza icyizere. Cya kintu cyitwa icyizere kiri muri wowe kirasenyuka cyangwa se kirapfa. Uyu munsi wa none uri guhura n'abandi bantu bashyashya batandukanye utigeze ubona na rimwe mu buzima bwawe, ariko ukananirwa kugira gute? Kubizera. Kuba rero wowe utabasha kubizera ntabwo bisobanuye ko atari abizerwa, ahubwo ntabwo ufite bwa bubasha cyangwa se ka kantu kitwa icyizere, wamaze kugasenya ukavanaho urakajugunya. Ariko abantu bo kwizerwa bariho n'uyu munsi wa none. Kugira ngo wubake wowe w'imbere, kugira ngo ugumane amahoro yawe, kugira ngo ugumane isoko y'umunezero muri wowe, urajya muri miruwari wirebe, urebe ko uri umuntu wo kwizerwa. Ibintu byose ubona bituma bitakugira umwizerwa urabikuraho. Numara kubona uri uwo kwizerwa, nta kabuza uzakurura n'abandi bantu bo kwizerwa mu buzima bwawe, kuko uko tumeze, uko twiyumva, uko dutekereza nibyo dukurura, ibyo dutekereza nibyo dukurura muri twebwe. Iyo uri umuntu uhora uganira ibikomere cyangwa se ufite ibikomere muri wowe, iteka uhura n'abantu bakomeretse mu buzima bwawe. Ibyo dutekereza, ibyo twibwira, abo turi bo nibyo dukurura impande zacu. Rero icyizere ugomba kucyubaka, kuko icyizere kirarema, gishobora no kukuremera ibyasenyutse mbere. Icyizere gitanga ubuzima. Gusa byumvikane ko kugira ngo ubashe ibi bintu uba ukeneye imbaraga z'Imana mu buzima bwawe, kuko nta Mana nta buzima. Ishingiro ry'ubuzima ni ku Mana. So mureke dushake presence y'Imana mu buzima bwacu, maze tubeho turiho kandi tubere n'abandi ab'umumaro. À méditer, échanger.